Kubaza uwo mwarimu uri buze kukwigisha icyo ari bukwigishe. Ahubwo si ibyo twiga byose arabikora? Ibyo aho cyicaye. Ntabwo ari wowe ukoropa ishuri. Ariko basore, mbona afite rakerete wanjye igira ngo y'umutwe. Sha, witukane, ijya kubwira nibyo mwana. Ariko njye na mwarimu mfite ka surprise. Reka. Iyi ari ikibazo nyine, ntazi waba undi nyine umeze ukuntu, ubundi ugakore. Karaba gashimishije gusa. Kashimishije, ariko icyo gihe uraseka imbavu zikurya. Uzi ko mwana, uzi ko ka kantu tuyoberamo ibipapuro hano ku ishuri, ka kantu ya puberi, uzi ko imusumba abana. Ntawe wagabanyije ibwiwe. Uriya umwambitse bwutuze ntabwo yamanika akaboko ngo ashake. Muraserezanya pe. Jya uriya ngiye yagiye no kwigisha akajya kumwumva, numva namukandagira n'umutwe we. Uriya mwana ko yaba ari umukobwa tukamukora, ahubwo se ko yaje? Yaje mwana, wicaye neza mwana. Good afternoon, teacher. Let me check. Let me check. Ikigo kikakibwira mu Cyongereza, kikadusubiza mu Kinyarwanda wa. Things say they wise. Biba byancanze. Yewe, meze mute? Turaho. Kumwishoje baneke gusa mwayikoze. Reba. Uyu munsi murabona biri buve mwebwe. Aho byagiye biravamo. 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 Aho byagiye biravamo. Asema kagasi biza urabona tugurire na musa. Ari rwose. Ahangaha nibwo ubasha kureba neza, ahangaha ukandika. Araceka nta soni sha, ubwana buryo nibyo byiza, nibwo yagira turaho ewe ariko ko mushaka. Tujye kwicara ubwo nyine, nta kundi urakora ubwo ngubwo. Ubwo nguko nta kundi bagiye kwicara. Ubwo oya, ntabwo ari ngombwa ku ntebe, ngombwa ku ntebe aribereka. Uratuzuye kwe. Oya, nibyo birimo Kugira ngo mushyikire ikibazo. Uyu munsi rero byatwige byerekeye kuri sexe. Igifaransa ni autour de la fille. Kano kantu murakazi? Wapi happiness? Bigasobanura iki? Happiness, happiness. You have a question. Yes. Happiness means? Happiness, happiness, iyi happiness ifatanye na nisi, urumva? Ariko se tujye hanze mbere, tujye hanze niho. Yes. Okay. Nkuko nabwiye, turi mu ishuri, iki ni igishushanyo, murakibona? Murakibona? Ariko kukibona? ari ikirabyo. Gusa umutwaro wuzuye amazi sha. Ndabona nanjye ari akarabyo bahashyize. Wajya ubona ko akarabyo kiroza. Numva menye basobanurire. Ni sex, sex ukuntu iforme, forme ya sex. Ako si iki kigo kimara. Urabona ko batwigishije uko bayandika atari gutya se, bagira nka gutya. Ndabona wowe ari ibintu bigize. Umva amasobanuro neza. Urabona iyi ngiyi ni sex, sex igitsina gore. Sa ceceka. Urwaye ijambo. Ni igitsina gore, sibyo? Noneho urabona ahantu aha, muri l'anus, l'anus en français, l'anus. Urumva iyi l'anus bino minsi basigaye bayita ngo ni happiness, nkuko nababwiye aho se bino minsi shaka wese, kuko ejo bundi sinumvise nababwiye umukobwa yampaye happiness. Kujya nyine nawe nzi ngo ni utuntu nyine akarabyo ndimo namubwira nyine. Ceceka mbasobanurire. Mu Kiswahili wanaita maana yake ya kuma, kuma, kuma ina utamu hii, unajua uruhe iyi ngiyi. Urabona iyo kamwigisha mu Kinyarwanda, ko ndabona mwumva nabi shaka Kinyarwanda. Iyo umuntu nyine akoze imibonano mpuzabitsina, ni ukuvuga intanga ze zirazamuka. Ntabwo ari mbi, ntabwo zirenga aha ngaha, murabyumva? Iyo zirenze aha ngaha, nzima zirazamuka zikagera muri torodi. Torodi, najua manake ya torodi, urumva? Akosesha, wewe wumva nabi, wumva nabi. Ati nyine nyine. Use ko Mwese niko ubona nuko kutwigisha. twigisha. Ubwo se uri kubyumva wewe? Ibyo bagutoreye. Wewe wumva nabi. Wo kubita ubwo utababarira. Umva are. Noneho aka ngaka hariya ahanditse aha ngaha, urabona? Cyangwa se nguterure. Tuguterure. Ujya kumuterura ute? Sha. Waratse akabanza akaba ari umushyira ku bitugu, akamuterura kugira ngo akore nanga namuterure. Fasha mbaze niterure mwarimu. Muterure, nakunanira ndakukubita wowe. Sha, aha ngaha murahabona? Eh. Aha handitse furudu, furudu. Uwo ngose urabimusubiriramo ko atarebayo. Shira hasi, shira hasi, shira hasi, shira hasi. Murumva, tugiye gukomeza ikigwa cyacu. Nese teacher? Yego. Watubwiye ngo watubwira l'anis. L'anis iri he? L'anis, murabona hano hantu? Nese Muraza bereke ako neza. kamara iki? Ako kamara iki? Aha hantu urabona hameze nk'ahangaha, urabona ahangaha? Yabonye se ntabwo se umwarimu batuzaniye none ni urundi rwego. Ubu se wowe ubaje kudukinira comedy, reka twigere tuba twiga ikindi. Nta n'ukundi ko turi kwigishwa na mayibobo. Reba umukatsi, umwana wateretse igisunzu gutyo, ikizagenda ishaje. Mwese.